abakunzi ba Muri Adeline banje kubasuhuza amahoro y'Imana mane namwe ndi kumwe na bagenzi banje Jody na Sandrine kuri uyu mugoroba rero tukaba twifuje kubasangiza amakuru dufite inshuti yacu yitwa Ngabo yagize isabukuru tukaba twifuje kumukorera agaplanka ntago abizi ni inshuti yacu n'umupatina wacu ukina filime abandi ni inshuti yabo mu buryo bw'itangazamakuru na Sandrine ni inshuti yacu mu buzima busanzwe twifuje rero kwifatikanya nawe kuri uyu munsi Jody ugiye kumuzana ntabyo azi twamutunguye guys hano turi no mu rugo iwe ariko ntago abizi twihishe murabona ko twaje kwitsemba mu gihuru ubwo rero twanze ko umunsi urangira nyine nta kintu tumubwiye nk'umushuti wacu nta kintu tumwifurije tugomba kugira icyo tumubwira ndabeshya rero Jody muri bwa buhanga bwawe ndakwizera gerageza ubuhanga uri kuvuga kangerageza niba ugiye gukomanga niba Jody bigenza gutyo muri byitwaremo gutyo ndamuzana mu gikapu so reka mubazanire ndikana amasaha ari kugenda ariko ntarabu kumuzane wamuhishe kurya atabona ko turi hano ako se ngiye ko nawe nabonye mwebwe mu nzira bangari urabona bandi muramutse mu gikapu bari kuganana n'umuhanda mutonde gato ndaje Sandrine kumva ko ntagiye kumva ngize ubwoba tukagere hano ahubwo uzi ko wicaye mu rugo uzi ko nta bantu bari iwawe baguteye wajya kumukamo abantu barahari none hari ubwo uzi ko dufite kamera ntabwo ntinya ko umuntu ari umuntu ufite nawe akwita ntabwo ufite ubwoba utoreka ndiko bafite ubwoba ko ndashaka kubyumva surprise happy birthday to you kuroka mera muvana happy birthday to you bo chef happy birthday basi kuroka mera man happy birthday to you joyeux anniversaire joyeux anniversaire joyeux anniversaire Ngabo joyeux anniversaire how old are you now? Two. Joyeux anniversaire Ngabo merci ma fille Happy birthday to you. thank you isabukuru nziza ndumva meze neza cyane ndishimye ntabwo gututinya kamera ukuntu bimenyereye oya urumva Jody yaje ambwira ngo ninze ngo hari abantu bashaka kunsuhuza ibintu byaremeze umusore buna yakubeshye Ese nakubeshye ahubwo gira ikintu mbwira abantu icyo nabwira nuko nyine uri mama prank nyine nuko yariko baramenyereye ariko mwambaye neza mwade urakoze cyane none se hari undi muntu wabwiye ko muri Beza nawe urakoze kubitubwira ubaye wa mbere ntabwo ari ugenda nyine ariko ntabwo twakubeshya ntabwo ari wa mbere merci twanze ko umunsi wawe urangira tutabonye ntari udukumbuye mbakumbuye cyane nuko mwashyizemo wabyibukaga se ko ufite isabukuru y'amavuko nyine na inshuti zanjye zifata ariko mwebwe ko mukoze ko karagumirwa wabona ko tugukunda turagutekereza twanze ko umunsi wawe urangira tutabonye ariko se niba atari ibanga mu myaka ngaho imyaka 35 wakuze akenshi iyi myaka ubundi bavuga ko ariyo igitsina gabo gitangira kubona amafaranga ugakira ugatekereza imishinga minini nizere ko nawe rero imyaka ugeze ahubwo ngigeze muri iyo myaka icyiciro cy'ubusore kiba kirangiye niba bafite inshingano icyiciro cy'ubusore kiba kirangiye ubwite bose ndibaza ko uri single wagiye kubeshya abanyarwanda uri single ndaje afite umwana mwiza rwose rero mu izina rya bagenzi banjye ya timu yacu Icyizere ba Uzwi ba Evode ba Kono bose bantumye twifurize isabukuru nziza baragukunda umuhungu bwawe bazakugabira inka bazakugabira nanjye babwire nari yari wumvise nanjye ndabakunda
tugira abavandimwe bacu tukagira wenda famiye ariko yaba abo tubana mu buzima bwa buri munsi gusa tuba muri sinema cyangwa ibindi bintu tuba dukorana abo nabo baragenda bakadukorera umuryango si ukuri bo rero ni iby'agaciro so ikintu mwamuri rero n'ubwo mwapanga yani plank ariko nziza ariko ngiye ku mutima n'imizamuro tubanye ukuri ndabakunda n'abandi nabo uko twabitekereje nuko twifuzaga ko ubona ko twakuzirikanye wenda abakunzi bacu bavuga ko impano yacu ariko hari ahantu twayitsinze turaza kuyigezaho iyo twaguteguriye siritu noneho ko hari n'undi ndi kubona wambizanye nusuhuza abantu ngwino wari waratwitsinze naze hano nabasuhuza abantu Ige abakunzi ba Ige ahubwo ntukajya usoma abana gutyo cyane ujye musigamo distance wari umutima yo bro umeze bite ndishimiye kukubona twari twakubuze urabona ko surprise zikomeje mu kanya twari kubona nawe ariko se Evode bamubonye mwamubona nawe yambaye neza ayifunze umugore ni papa cyane ariko se wabonye n'abakobwa nabo ukuntu batera kavere ariko okay icyo nzi murabibona mute icyo nzi akantu ukoze barabibona bate ahise acaguranye ndebye ari muri filime uzambinga no mu buzima bushize uko bizuba ngendeye bigukwiriye guys Evode mwamubonye ni uko umusanzwe akunda agira urukundo rwinshi iyo akubonye akagukunda kubyihanganira biranga wabonye ukuntu cyagiye se ankurikira mbonye rimwe ngiye kwishopingira aranyomeka none ageze arakibona Sandrine hari ibyo amataye hari ibyo yavuga ati Adeline we n'ugiye ibyanjye nawe ni muri filime ubu ngubu mbonye ndi shakora akageso mfite ni indwara sinakageze ahubwo ni uburwayi Mr. Lova yagarutse gira ikintu ubwira Ngabo uyu munsi wiwe icyo nakubwira arashaka ubukwe bwawe yavuze cyane ngiye ko banyita padiri ariko se nk'abaciye mu ijambo ushaka ubwangano kandi nawe nzi ko uri umusenateri kubera nahisemo kabuza kubera ndi nkubaganye kubera ndi nkubaganye abakobwa baranyereka muribuka ko abantu n'abavandimwe baravukana ariko ntangajwe n'ukuntu umukuru ari bubwira muri ubu nawe ngashaka ubukwe nyine tugize twibutsa n'abantu bakurikirana iyo dukora ubuzima bwa buri munsi guys njye ntabwo nagera nanjye ntababwiye akantu keza dufite turi kubatekera kameze neza cyane kitwa ngo yasiri nshyashya turi gukora icyizere serious iki bivuge neza ubabwire neza bayita oya usubira inyuma sa nk'ukubwira ko nugaruka nyine zo kubita muti ba icyizere serious mano uzi ko windukiye nka Sharukani so ako kantu mukitegure twashiriye izindi episode nyinshi cyane gusa igiye gukurikiraho you guys please gusa njye ntabwo nababeshya Evode muri filime akina ari inda tinyira ndi umwana mwiza arabicuritse ababwiza ukuri sijya ndya rusa nabivuge neza Ngabo lavi waratunaniye pe ku kijyanye ahubwo ubu ku bijyanye n'ibiryo oya imiteretano y'urarenga gusa umukobwa nzana ejo ndi no Sandrine ndashaka kuzakwemvita kuri set uzahita umbwira ukunda ariko wowe namwemera none wowe uje gukina dore ko mba ndi mu myanya ngo ndaba mpari Sandrine wamubonye twahuye nawe ndaba mpari akambwira ngo mwongera nkareba itanga ndaba mpari ubwo wajya umubona komeje kugorana ko byagoranye ariko rero kambere kingugize ese murabyumva mute turetse kuno tugafungira nkanga ahubwo tukagenda tukabategurira akantu gashyashya vuba hanga tugaruka dukupita nawe kandi uyazi itwaye ikigabo muri bose kuko urumva mwira filime dukeneyemo abantu bafite amata y'amazi nta kuntu wamuca inyuma Agashya fo bundi tukamara kamera bundi wahagaze hano hirya gato muri filime zitandukanye uno kuko tugahagarara nkuko mubyo murabibona mute mwabana ubuse kuko mwabana umwe mumbwiza ukuri murabona ko hano abantu tudafite ikibuno twaraguye bikomeje dore kugorana bose barwaniye ku mataya ya Sandrine ntabwo ikibazo n'amataya
ahubwo njyewe navugaga ubwo ko mwese munyangiye icyarimwe ntabwo ari oya oya byihorere don't cry okay don't cry okay mwamaye ku kibuno abantu nyirakirere mwazangatiriye sibyo Ukomeje kugorana. byagoranye nihangana uzi ukuntu bimeze Akuse ye nigendeye oya ntabwo waducika gutya okay good Ntabwo guys waducika. Ivumbi yaragiye icyo nakora ni kimwe so mwakoze kunga buri kimwe ego nshimira n'abantu bazareba kamubwira ikintu kimwe ni ukuri uri umuntu utangaje kuri njye uri umuntu w'imico myiza wubaha Ngabo mureke amabwire ibigwi bye Ngabo ni umusore w'umunyamahoro yubaha buri muntu wese uko ari Ngabo ni wa muntu ntabwo wamusaba ikintu ngo agifite akikwibe afite ubumuntu akunda gutanga inkunga mu buryo butandukanye akunda abantu akunda iterambere ry'abandi Ngabo uri umuntu w'umugabo kambigushimiye yego nanarinze kubikubwira ariko vuga ngo uyu munsi nzabikubwira uri umuntu w'umugabo kandi ukomeze ukure mu myaka urambe mu iterambere sibyo ndakwifuriza ibyiza ndakwifuriza guhirwa gutunga amafaranga menshi cyane uzagere kure evo gutana uwo ndahira turagukunda so guys rero munde kure mu mwanya w'ishya abandi bashyitsi nabo bari kuza aho dukorera ko natwashye so mwakoze imana kandi wakoze kuduha umwanya wawe sana mwakoze sawa nuko bigenda mwakoze kudukurikirana mwaka kanya gato twagize nari kumwe n'inshuti zanjye Mariza Adeline na Sandrine murakoze kandi abafana bacu mukomeze mukore subscribe share na comment ni inkunga ikomeye turabakunda Skies and golden leaves, and I'll drive all day with not a care in the world. Amber eyes, you're giving me butterflies, so I'll drive all day with not a care in the world. 'Cause with you by my side, I gotta ride or die. We'll be rebels, you and me. Sailing towards the sun like we're shot from guns, living in a fantasy.
from guns, living in a fantasy. With you by my side, I gotta ride or die. We'll be rebels, you and me. Sailing towards the sun like a shot from guns, living in a fantasy. Stars burn white, we're dancing in the moonlight. So I'll drive till dawn with not a care in the world. And girl, your smile shines brighter than the night sky. So I'll drive till dawn with not a care in the world. 'Cause with you by my side, I gotta ride or die. We'll be rebels, you and me. Sailing towards the sun like a shot from guns, living in a fantasy. 'Cause with you by my side, I gotta ride or die. We'll be rebels, you and me. Sailing towards the sun like a shot from guns, living in a fantasy. With you by my side, I gotta ride or die. We'll be rebels, you and me. Sailing towards the sun like a shot from guns, living in a fantasy. Skies and golden leaves, and I'll drive all day with not a care in the world. Amber eyes, you're giving me butterflies. So I'll drive all day with not a care in the world. 'Cause with you by my side, I gotta ride or die. We'll be rebels, you and me. Sailing towards the sun like we're shot from guns, living in a fantasy. With you by my side, I gotta ride or die. We'll be rebels, you and me. Sailing towards the sun like a shot from guns, living in a fantasy. Stars burn white, we're dancing in the moonlight. So I'll drive till dawn with not a care in the world. And girl, your smile shines brighter than the night sky. So I'll drive till dawn with not a care in the world. 'Cause with you by my side, I gotta ride or die. We'll be rebels, you and me. Sailing towards the sun like a shot from guns,
in the world. 'Cause with you by my side, I gotta